Mwongeye kwirirwa nshuti bakunzi bacu mudukurikirane kuri Shami TV. Reka nizere ko umeze neza, reka nizere ko muri amahoro, reka nizere ko aho muri mutuje kandi mutekanye. Ndi Jean Pierre ndetse na nanjye Clément Bagemahe. Umeze te Clément Bagemahe? Meze neza. Reka abadukurikiye barabizi, ntago tujya dutinda mu makoni, tutadufatiraho. Félix Antoine Tshisekedi, perezida wa Repubulika Demokarasi ya Congo, ubu tuvugana yicaye i Beijing. Harya i Beijing ni hehe? Mu Bushinwa. Yicaye mu Bushinwa, kapitale y'Ubushinwa. Yicaye i Beijing ewan, ariko kera twize ko ari peke. Peke Beijing buriya biragora cyane. Buriya se peke singira ngo ni umujyi, bafite ukuntu bakora imijyi bakayitirira ibintu ikaba nka su capital cyangwa capital ishinzwe ibifite ibi. Reka turebe capital city ya China ni Beijing. Yego, ariko kera twize ko ari peke, ari ukuntu wa mugani nk'uko warabivuze biterwa n'ibikorwa uko bimeze n'ibiki n'ibiki, ariko ubundi Beijing binagaragara yuko ari umurwa mukuru uri hagati mu rwagati mu gihugu. Niho hantu harazwi Beijing, bafite n'ukuntu babisoma. Nubwo ntumva ko dusomye ngo Beijing, ntako ariko bo basoma. Bafite ukundi kuntu babivuga. Hanyuma rero bakunzi bacu ari i Beijing, yagiye guhura na perezida Xi Jinping, birumvikana n'inyuma y'inama turi bubabwire. Hanyuma rero bakunzi bacu, uyu muperezida rero hari ibyo yumvikanye na Xi Jinping, perezida wa China, bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Bakunzi bacu, mu minsi iza nimuza kubona ibintu bidasanzwe muri Congo, mumenya aho byahereye. Ariko ubwo uyu mugabo ari muri ibi ngibi mu gihe ishyaka rye ryamaze gucikamo ibice. Ishyaka rye rya UDPS ryacitsemo ibice, ibintu ntabwo byoroshye. Barimo baraterana amagambo nyine, urabona ko byayangaye. Ariko bimaze igihe nyine basubiranamo, urabona ko ishyaka rye yagiye guterana kwa Joseph Kabila avuga baza kurangiza ngo ni abaminere bagiyeho muri DPS. Hanyuma yaho DPS ukanya Kisekeda yirukanye uwari umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya DPS ahita muhinduza undi. Uwari umunyamabanga mukuru w'ishyaka ahita byanga. Nubwo yabyanze ariko urumva haje ari muri nkuruntu kuva bigeze banarwanira DPS, baretse kurwanira mu nteko ishinga amategeko. Bararwanye, barwaniyemo batumvikana. Ugasanga nyine UDPS ntabwo ari shyashya, kandi niryo riri ku butegetsi. Iri shyaka rya UDPS rya perezida Félix Antoine Tshisekedi ruri ku butegetsi bwa Repubulika Demokarasi ya Congo ryacitsemo ibice byiteguye guhangana mu buryo budasubirwaho. Urumva, byaba ngombwa hakitabazwa n'inkiko. Ntabwo ari ibintu byoroshye na gatoya. Ariko iri shyaka rya Tshisekedi n'ubundi si ryari ryase? Ni ryase n'ubundi ni irya kera. Niryo muri za mirongo umuntu yagiye muri Wikipedia wahita ubibona. Ni ryase n'ubundi isaba rishinze Etienne Tshisekedi, ise wa Félix Tshisekedi. Ni ukuvuga ni irya kera. UDPS ryagiye rigira n'ububasha bwo guhangana na MPR. Imperiali yari Mobutu Sese Seko kuko ngwendo wa Zabanga. Ego ku icyo gihe muri ra myaka. Ya myaka Sese sigeje yarishinze kera. Shinze kera rero ryarahangana kandi rikabigera ho dagi yari ishyaka ryahumagizaga rya MPR. Imanya bitari byoroshye. Ntabwo byari byoroshye kandi igihe bari bakiri fresh muri politiki bakira abagabo bikwerere. Barashigikaga bien cyane rwose bigakunda ikinchasa. Yego. So ubona yuko rero ubona ko kugeza ubu ngubu rero iri shyaka ryamaze kuba ibibazo. Aha rero ishyaka ryishingiwe na perezida na Antoine arya na Etienne Tshisekedi ararishinga, ibyo yari aryitezeho biragaragara yuko bitaraza gukunda. Kubera yuko ry'ubwaryo ubundi kuva Tshisekedi uyu muto yariyobora, ubona yuko byagiye bibibazo pe. Byagiye bibibazo, byagiye ubona ko bimeze ukuntu, ubona yuko harimo kutumvikana gukabije. Byagiye bikururwa n'amafuti atoroshye yagiye azamo. Hanyuma rero iri shyaka ryacitsemo ibice bibiri kandi byiteguye guhangana hakitabazwa inkiko. Ni umwuka mubi rero uri gututumba, watangiye mu kwezi kwa karindwi uyu mwaka, ubwo abanyamabanga 30 bo muri iri shyaka urumva bandikiraga umunyamabanga mukuru waryo Augustin Kabuya bamusaba kwegura, bamushinja kugira iri shyaka akarimake.
kabu icyo cyose ko yabyanze yarabyanze nubwo yarabyanze yarabwiye ati ariko ninde wababeshye ninde wababwiye yuko bankanga gutyo yanga kurivamo yanga umunyamabanga mukuru urapfa kunyeguza ukuri tugende umunyamabanga mukuru akoseka ishyaka kandi buriya rero buri ishyaka iba ari moteri ya guverinoma cyane cyane iyo ari ku butegetsi naryo moteri imigabo n'imigambi yaryo niryo igihugu kigenderaho mu buryo bwinshi kandi muri masekiteri yose ya ekonomi ay'uburezi ay'ububanyi n'amahanga ay'ubucuruzi n'ayo ngayo y'ubucukuzi bakunda kuvuga muri Congo ibijyanye na imigabo n'imibereho myiza byose ubundi akenshi ni isetinga sisiteme yo kuyobora igihugu yego kagwa tuzagendera kuri ibi n'ibi n'ibi rero iyo ryacitsemo ibice byumvikana yuko haba hajemo ikibazo tariki ya 11 z'ukwezi kwa 8 ejo bundi ku kwezi tuvuyemo kwa 2024 abagize komite ishinzwe kugenzura imikorere y'inzego za IDPS bahuriye mu nama yigaga kuri icyo kibazo banzura gukuraho Kabuya muri izi nshingano Kabuya rwose aho zabategiste rwose nawe dore igihumaze ihangano veho so rero abagize komite bagize bahise bafata umugabo witwa Deogratias Bizibu Balola bahita bamugira umunyamabanga mukuru w'agateganyo wa IDPS mu gihe cy'amezi 6 gusa Kabuya yasubiyeho yasubije ko atazegura uri kubyumva nayo kubwiye yarabwiye ati barababeshye ntabwo nzava ariko ako zubona umuntu yanze kwegura wabigenzuka eh yanze kwegura biterwa n'uburyo badese yanze kwegura bamweguje bahindura amaserire n'ubundi bahemba wa wundi bashyizeho bahindura amaserire amaserire y'urugi y'ibiro yewe data we kuburyo aza n'ubundi bamwitendetse baramuteranira wabyanga gute se ni ukuvuga ngo n'ubundi yaza agakingura ntibyemere urabyanga ibindi ukitabaza yenda inkiko kuko ariko bivuga ariko urasohoka bibanze ibyo ibyo ushaka kuba baguherekezesha cyangwa se bakugomba babigwemeze mu mategeko ariko baguteraniye kuriya nta kindi wakora buryo uyu rero Bizibu yahoze ari umunyamabanga mukuru wungirije wa IDPS ejo ku itariki ya mbere Nzeri yabwiye abamushyigikiye ko yiteguye gutangira inshingano nshya tariki 7 hamwe n'itsinda ry'abagize ubuyobozi bwe rero mu magambo yagize ngo igihe kirageze ngo dutangire gukorera akazi ku biro byo ku rwego rw'igihugu muri rimete tariki 7 tujye gukora akazi kandi nzajyana n'itsinda ryanjye ryose urumva yuko yatangiye inshingano yiyemeje yavuze ati ibintu Kabuya atakoze ndaza kubikora Kabuya rero wari kumwe n'abamushyigikiye ku cyicaro gikuru cya IDPS yihanangirije abamaze amezi 2 bamukanga ateguza ko ubwo Bizibu n'itsinda ry'abazajya gutangira akazi bazahangana bati noneho azaze ariko uzuri kubyumva ndikubyumva ariko kureme uziko ndikubyumva ijana yahagaza undahagara bati ikofi nange nturimo urumva uyu ntarava mu biro ntabwo arabivamo uwo bashyizeho niwe ugiye kujya mu biro yego ndikubyumva mvuga rero uyu urimo rero ashobora kureba amategeko y'imbere mu ishyaka agasanga ayo mategeko atemera ko avogerwa atemera ko yenda uburyo umwe ku bundi bamweguzamo bitakurikije amategeko agenga umuryango wabo mu mategeko yabo y'imbere akagumamo ugasanga ibyo bintu biteganywa n'itegeko akagumamo ahubwo we agaporoteje agahindura amaserere we akagumamo akazi kandi agatanga raporo kwa Kisekedi nka chairperson wa IDPS ariko buriya reka nkubwire uko byagenda kose harimo impamvu ikomeye iri gutuma nawe agira iryo jeje none se wowe nimba bakwirukanye bakagukuraho kwati wowe turakwirukanye ntukiri muri ibi biro ugakavuga uti nanjye sinza aromba afite itsinda rigari ry'abantu bamuhagarariye bamushyigikiye undi nawe Bizibu nawe afite itsinda ry'abamushyigikiye kandi arimo aravuga ati nanjye sinzahava ahubwo nimuza tuzahangana ugira ngo icyo kintu kiroroshye kirakomeye bafite wa mugani reka tuvuge ko afite ishingiro hanyuma rero hari aho yivugiye ati mu nyumve bamaze amezi 2 badukanga uyu munsi hari uwagerageje kuvuga iki kibazo kimaze igihe kinini tuzabategerereza hano tuzirwanaho ikizaba cyose kizarangira mu rukiko ruzatubaza ruti ninde washoye uyu ndi
muze duhuze imbaraga duhangane n'aba batemberezi. Iryo ni ijambo rya Augustin Kabuya. Perezida Tshisekedi dusanga ari umuyobozi mukuru wa IDPS yirinze kugira icyemezo afata ngo afatire icyemezo bano bantu bahanganye. Ubwo rero yari ari mu Bubiligi mu ntangiriro z'ukwezi kwa munani, yatangaje ko ashyigikiye ko muri iri shyaka abaho guhanganisha ibitekerezo, kandi ko ikizatsinda ari cyo azajya inyuma. Uyu nguyu Bizibu rero uri kumubona ni umugabo rwose wiyambariye ingofero, ubona usa naho akiri muto ugereranyije na Augustin Kabuya. Augustin Kabuya nawe rwose, ariko rero Augustin Kabuya uyu mugabo uzi ko aribwo amatora akirangira. Ubu byumvikanisha yuko ari we muntu wari ukaze cyane muri iki gihe cy'amatora nk'umuntu umukandida we agomba kuba perezida. Kandi wari wabonaga ko muri nta yandi mahitamo ahari, byanze bikunze niwe wagombaga kuba perezida. Hanyuma rero Clement, ubu tuvugana hari imirwano, reka mbyite imirwano. Ntabwo bari kumvikana na gatoya. Ni imirwano ariko? Buri wese aravuga ati nanjye n'undi ati nanjye. Ibi bintu ariko iyi ntebe imenye ibamo amafaranga. Irimo amafaranga ariko se nkavuga ko ukibaza ibyo bintu koko. Imwe amafaranga niyo ikora budget y'igihugu. Iyo budget kayiha ministeri ishinzwe budget na finance. Ishyaka se ariko ubutegetsi? None ishyaka ntabwo rikora, none se gahunda yateguye. Ntabwo yiyamamaza bishyirwa mu bikorwa na bande? Saba ministre bishyirwa mu bikorwa, byemezwa na bande? Saba depite. Abadepite benshi se ku bwiganze pourcentage hejuru nti siyo muri UDPS. None se uragira ngo niba bapanze mone ibintu bijyanye n'ifaranga n'ubukungu nishya kari bitegura, none se sibyo? Niko bimeze kari byo. Nibyo birumvikana. Nimba bashyira hari imigabo n'imigambi. Niko nago yiyamaje ku giti cye. Dore ibyo tuzakora. Yiyamaje nk'ishyaka. Umutwe wa politiki. Umutwe wa politiki. Bivuze ngo umutwe wa politiki washyize hari imirongo migari. Yego. Hari imirongo migari. None se waguye umurongo mugari udakoze ku mafaranga, wabura kuyobora icyo udakoze. Ikintu cya mbere ni amafaranga. Ntabwo ari aho, ntabwo icya mbere ari amakuru. Ikintu cya mbere bari amafaranga ni note n'amabuye y'agaciro buri kobo za bagaciro ziba kiri imbere. Reka duhite tubijyamo. Ehe, ni ukuvuga ngo uyu mugabo Felix Tshisekedi rero n'ubundi nyiri iri shyaka, uyu munsi tuvugana yageze i Beijing. Nta nubwo yageze uyu munsi, yageze ejo. Uyu mugabo uri Beijing hari ibyo aganiriye na mugenzi we Xi Jinping w'Ubushinwa. Rero birazwi ubundi muri iyi si hari ibihugu bitatu bizwi, ariko impamvu bidafatwa nka bitatu ni uko bibiri bisa naho byegeranye. Buri uvuze Ubushinwa n'Uburusiya uba wumva ari ibihugu bimwe bimwe mu ruhando rw'ibikomerezwa. Hanyuma tukavugana na Amerika n'Uburayi. Amerika rero ibisa naho iri ukwayo, ariko mu ruhando mpuzamahanga ikaba rero ari igihugu kiri big cyane. Hanyuma n'Ubushinwa rero ntabwo ari igihugu nacyo cy'imvugwa rimwe, ntabwo ari ka gafu k'imvugwa rimwe. Wanyumvise? Ndakumva cyane. Hanyuma rero China, birumvikana kubona Felix Tshisekedi agiye muri China bivuze ngo hari ibyo bifuza gukorana. Mu byo bifuza gukorana rero byamaze kumenyekana, Tshisekedi yamaze kubwira Xi Jinping ati reka nkubwire, hariya hari abantu banzengereje ku mabuye y'agaciro n'ubucukuzi n'ibiki n'ibiki, ubu nta kintu mwakora, ubu nta kintu mwakora ngo muze tubyaze umusaruro ari amabuye y'agaciro mfite mu gihugu. Mu gihugu nyoboye. Maze rero kuri uyu wa mbere tariki ebyiri, Felix Tshisekedi yahise yinjira mu nama na mugenzi w'Ubushinwa Xi Jinping Beijing, mu nama ya 2024 y'ihuriro ry'ubufatanye bw'Ubushinwa na Afurika bita FOCAC, Summit of Forum on China Africa Cooperation. Tshisekedi rero yahuye na Xi Jinping, maze impande zombi zemeranya ubufatanye mu bucukuzi, urumva, n'ubucuruzi, ubuhinzi, amahugurwa ndetse n'ubanye n'amahanga no gukomeza ibi bizigabona nyine zo gucukura amabuye y'agaciro. Ibirongo bikaba bitanga ishusho y'imikoranire myiza y'Ubushinwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse na Afurika. Perezida Tshisekedi yagize ati nifuzaga gushimangira ubwitangire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri politiki imwe n'Ubushinwa. Umvise ijambo yavuze. Noneho rero Tshisekedi yashimangiye kandi ko Taiwan ari kimwe mu bice by'ubutaka bw'Ubushinwa. Ibi bintu birakomeye. Iri jambo yavuze reka nkubwire. Ubundi iyo uvuze Ubushinwa na Taiwan
Taiwan ishaka kwigenga. Ndetse na Leta Zunze za Amerika zikayifasha. Zikavuga ngo Ubushinwa ntago mukwiye kwa mugenda amategeko y'Ubushinwa n'ibiki n'ibiki. Kandi Ubushinwa bufata iki gihugu nk'ibirwa byacyo. Mu yandi magambo rero kuba Perezida Tshisekedi yemeye ko Taiwan ari kimwe mu bice by'ubutaka bw'Ubushinwa. Ni ukuvuga ngo aha ngaha bateye kashe ikintu gikomeye. Abavuze ngo Xi Jinping inkuru y'inyuma patana rugi ikintu cyose. Uruma ni mugere y'intara ya Taiwan yifata nka leta yigenga. Mu gihe Ubushinwa bwifata nk'intara yabwo yabwikuyeho. Ibyo bintu rero kuba uri perezida ugahagaruka avuga ngo iyi ntara ni intara y'Ubushinwa. Mu gihe bo batiyumva nk'Abashinwa ndetse na Amerika yabashyigikira. Ego kwa shuhundi byari bigiye gukararega burahabuzeho gato. Abantu bari Taiwan yari ufite Amerika yagiye kurwana n'Ubushinwa bapfa kintu kirwa cya Taiwan. Kuko Amerika irabashyigikira avuga ati ya mwebwe muri igenga n'ibiki n'ibiki. Ariko Ubushinwa bakaba bwate nyamara nta mwana usya aravoma. Urumusa kugeza ubu ngubu bakunzi bacu ntaga ibintu byoroshye kuri iki kirwa nyine n'ibindi bindi. Tshisekedi aravuga ko Republika ya Demokarasi ya Kongo igiye gukaza umubano n'Ubushinwa. Mugize impande zombi zisanzwe zifitanye amasezerano ashingiye ku bucukuzi bw'amabuye y'agaciro. Kugeza ubu rero kompanyi nyinshi z'Ubushinwa zifite amasoko ashingiye donc ku gucukura amabuye y'agaciro. So rero Ubushinwa kandi buri mu bihugu Kongo ikunda gukuramo intwaro ikoresha mu gisirikare cyayo. Leta ya Kongo yagiye yigamba ko izizana kugira ngo ikoreshe donc izikoresha ihangana n'umutwe w'abarwanyi mu 23 baherereye mu burasirazuba bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Clément, wabonye imbunda abantu bo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo bafite? Narazibonye cyane. Wabonye na madrone? Nabonye na madrone. Hariya n'Ubushinwa buyakora rero. Iriya drone yitwa CH4. N'Ubushinwa buyikora. Urumva rero haba hari imikoranire mu rwego rwa gisirikare. Kandi sintekereza yuko ari byo gucukura amabuye y'agaciro gusa. Ko byagenda kose harimo dilo. Harimo dilo iremereye yo gukorera imbunda. Ubushinwa bukaba zibakorera mu buryo butandukanye. Kandi noneho abantu nabo babahaye ahantu ho gukorera amabuye y'agaciro kuyacukura. Urumva ni ya imikoranire ariko nanone imeze ukuntu kudatanga icyizere ku mahoro yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kabone nubwo bavuze ko ari gushimangira cyangwa se gukomeza umubano ko ni kuva kera Ubushinwa bukorera muri Kongo kuva kera. Ariko ni ukumenya ngo ubuhahirane n'ubufatanye cyangwa se ubwo bwose uko bazakorana kose byunguye icy'umuturage badakoranye byahombye iki. Ariko tugarutse mu gukorana cyangwa se mukunguka ni byiza ko ibihugu bibana bigakora ayo makoperasiyo ari hagati yabo bombi. Ariko noneho ni ikibazo gikomeye iyo ushobora kubona umuntu akoze iyi gahunda yo kumvikana kandi ibyo bari kumvikanaho bifite impungenge bitazani neza ku batuye akarere. Ibyineza byo nta birimo. None si neza yaza gute? Kandi Ubushinwa se ntubuzi ni inyungu kandi bisa naho buhora buhanganye na Leta Zunze za Amerika, aho umwe inyungu ze ziri undi arahanga cyane. Mu yandi magambo biroroshye cyane yuko urumva Ubushinwa bugiye gukorana na Kongo n'ubundi basanzwe bakorana ariko ubundi ari kurebye byanze bikunze bagiye gukorana mu buryo budasanzwe. Kandi ibyo bintu bihita bigira ingaruka kuri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko noneho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Kuko Leta Zunze za Amerika icyo zikora ni iki? Nazo ziba zikeneye iyi mikoranire. Kandi iyo urebye ubona muri iyi minsi haragiye hakomeza kubaho ibibazo nk'ibi ngibi. Gukorana n'Ubushinwa hagati donfete Ubushinwa Amerika byabyaye ibintu by'ibibazo ubona bimeze ukuntu. Rero iyo urebye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ubona yarabaye nk'ikibuga ibihugu byose biza gukiniramo. Igihugu cyabaye isibaniro niyo byose biza gukiniramo ariko buri gihugu cyose gishaka kucyonka. Gishaka konka Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Uko byagenda kose. Cyane rwose. Bakunzi bacu rero tukivuga kuri ibi ngibi reka tunababwire n'indi nkuru tubabwire ko nagira nkubwire yuko
bitoroshye na gato Tshisekedi yamaze gusimbuza waruhagarara Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu biganiro bya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda rero yasimbujwe yitwa Sumbu Sita Mambu niwe wagizwe intumwa y'inshya yihariye mu bibazo by'u Rwanda na Kongo yasimbuye Serge Chibangu Serge Chibangu Sumbu Sita Mambu ufite impamyabumenyi ihanitse yayikuye muri kaminuza gatolika yayikuye muri kiliziya ya gatolika yevanye muri kaminuza gatolika ya Bukavu afite uburambe bw'ubukomeye bw'imyaka 20 akorana n'umuryango w'abibumbye cyane cyane mu turere turimo amakimbirane n'umuntu ubimenyereye cyane yakoze uru hagati y'ibibiri na gatatu na bibiri na kane mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo icyo gihe bwitwaga Monique nyuma rero bwaje guhinduka MONUSCO Monique hari igoma yarafashe Wadeke ikiza yari ifite igikabyo yigeze igerwaho yego ikiza ari ifite igikabyo bajya gushaka aya madorari bakanye barayo yego babo impande zitandukanye ku isi muri biyaga muri bihugu bitwegereye niba abantu ugasanga bagiye kujya muri Monique rwose gushaka aya mafaranga basaba yego ushaka amadorari so Sumbu Sita rero yaje koherezwa mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye muri Liberia bwabyitaga UNMIL kuva 2004 kugeza 2008 mbere yo gukorera muri Sudani mu karere ka Darfur kuva 2008 kugeza 2014 ni umuntu umenyereye ibintu by'imirwa ahantu hari imirwano n'intambara amaherezo rero yaje koherezwa mu butumwa bw'umuryango w'abibumbye muri Repubulika ya Centrafrica bwa butumwa bwitwa MINUSCA hanyuma bihari muri 2014 ariko kandi ni umwe mu bantu begereye cyane perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwose umuri hafi cyane ishyirwaho ryerije mu gihe Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda bikomeje gushyira imbaraga ku biganiro by'ubwiyunge biyobowe na Angola mu nama ya kabiri y'abaminisitiri hagati ya minisitiri w'ubanyi n'amahanga wa Kongo ndetse n'u Rwanda mu mpera z'ukwezi kwa karindwi impande zombi zemeye ko ari ngombwa gusenya umutwe wa FDLR gukora mu burasirazuba bwa Kongo icyakora impande zombi zikomeje kutavuga rumwe ku kibazo cyo kuvana ikibazo cyo guhagarika imirwano ntago bari kubivuga kimwe urabona ko bamwe baravuze ngo barasinye ngo nibyo ngo ariko mu byukuri ukabona yuko ibyo bavuze bitandukanye n'ibyo bakora Sumbu Sita rero afite inshingano zo kugenzura ishyirwa mu bikorwa by'imyanzuro y'ibiganiro bya Rwanda no gushimangira ubufatanye mu bukungu bw'akarere bijyanye n'umwuka uri hagati ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'u Rwanda bivuga ko rero uwamubajije ko uyu mwanya yari yagaragaje umurongo ukomeye urwanya u Rwanda naye mu 2023 bakunzi bacu uyu mugabo rero Sumbu Sita aje rasimbura Serge Chibangu warumaze igihe yabikoze kera ibintu by'ubuhuza niwe wagendaga tuvuge nimba hagiye wenda Therese Kayikwamba ministre w'abanyina mahanga wa Kongo cyangwa sagiye Rutundura Christophe uyu nguyu Serge Chibangu yabaga araho hafi niwe wabaga akazi cyane aho ngaho wungirije niwe wabaga nyine wahagarariye Tshisekedi muri iyo nama reka turebe nimba rero hari umusanzu we azatanga muri aya matati umusanzu we ntawo se uzi impamvu umushyizeho azi impamvu ahinduye wa mbere agashyiraho umushyashya umushyashya kugira ngo azajye kupfundura udupfundo twose dupfunditse cyangwa kuba aza gusa niba uzajya yemeza Tshisekedi ngo ibyo bavuze nibyo by'ukuri ni uvuga ngo abariya bari bari mu buhuza ntabizeye cyangwa se ntabemeye kandi bari gupfa u Rwanda ikintu cyose kiri mu Rwanda Tshisekedi ushobora kumenya niba yarateguriye kwanga u Rwanda yanga u Rwanda bishatse kuvuga ko n'uyu mushya ntabwo nkanjye navuga ngo hari umusaruro yitezweho kubera ko umushyizeho ashaka umuntu umubwira inkuru nziza utashaka kumubwira ngo nyamara dukoze umuvuno byatungane gusa jyewe ikintu kimpangayikishije kuri uyu nguyu nuko mu by'ukuri aje ari mushya aje ari mushya icya kabiri aje hari undi wari uhamaze igihe kugira ngo azajye gukacinga up kumenya aho ibintu bigeze nabyo ntiraza kumworohera ashobora kuza gusubiza ibintu inyuma kandi byari bigeze kure ntabwo tubizi reka turebe uko bizarangira ariko Serge Chibangu ntabwo nzi icyo bapfuye na Tshisekedi kuko yari amaze igihe kandi bari bamaze igihe bakorana neza reka uko byagenda kose turahari
turahari natwe tuvugana cyane turebe gusa twabwiraga abantu yuko uyu mugabo Felix Tshisekedi yamaze gusimbuza Dejean wajya kumuhagararira mu biganiro biri hagati y'u Rwanda ndetse na Kinshasa. Hanyuma rero dukomeze n'andi makuru, hari umuwazalendo yisha umugore utwite n'abana be babiri igoma. N'ubugome bagira ubugome abawazalendo bateye ubwoba. Donc umuwazalendo ikintu atishe ni byaba ari gitangaza niyo nkuru n'ibya bitangaje niyo nkuru ni kimwe na ba FDLR kuri watisha umuturage nibyo nibyo babaye inkuru urumva uri bumbese bamenyereye kwica guhohotera abantu ariko abaturage bahera baraguye none se reba uyu mugore utwite nyine yararigoma mu nkambi ya Burengo rero uyu muwazalendo yamwishe uyu mugore yaratwite abandi rero abantu babiri bahise bakomereka nk'uko amakuru aturuka muri iyo nkamba bitangaza biravuga rero nyuma y'imirambo itatu yabonetse yatwitswe urumva baranabishoranyije baranabatwika urumva rero muri grupo ya Basimu Kingji ni umubyeyi w'abana babiri umuhungu n'umukobwa mukoro byatangajwe na societe civile ivuga ko ngo abishwe bari batuye mu mujyi wa Baraka hafi y'itorero rya Baraka za Mungu bivugwa ko bari barimo gushaka ngo witwa Breze hanyuma bikarangira bisha abo ngabo rero ibintu byo kwica hari urabona ko bifite indi ntera byafashe intera pe ati indi ntera kandi abaturage bari kwihahamuka ntabwo babazi ko buramuke niyo agiye guhaha abazi ko byanze bikunze arahura n'abagome bakamwica ntabwo bahise kari bugaru abaturage bafite ibibazo bikomeye muri kari agace ka Goma na za mbese kari agace kari kubera mu Rwanda abaturage bari kuhuhoterwa ku rwego hejuru hanyuma rero dukomeje n'andi makuru reka tubabwire yuko abantu umunani bapfiriye mu mpanuka y'imodoka ya Jaguar yaturukaga i Kampala yerekeza i Kigali yerekeza i Kabare Clement ni bisi ya Jaguar yari iturutse i Kampala yakoreye impanuka rero mu gihugu cya Uganda igeze mu burengerazuba bwa Uganda mu karere ka Kalungu ahitwa i Kabare igongana na Fuso yari ifite ibirango n'ubundi nabyo bya Uganda iyi bisi rero amakuru atugeraho nuko ngo bikimara kuba kimara gukora impanuka ngo yibaranguye abantu umunani bo bagahita bitaba Imana amakuru rero dukesha Voice of Kigezi iyi ni radio ikomeye cyane intuze ikabare yumvikana cyane ikabare Kigezi yavuga ko rero impanuka yabaye mu rukerera hanyuma rero ahagana mu masaha 8 z'ijoro igipolisi cya Uganda cyatangaje ko abarenga 40 bari bari muri iyi bisi bakomeretse ariko bagahita bajya kuvurirwa mu bitaro bya Masaka hanyuma rero polisi ya Uganda ikemeza ko iyo mpanuka yatewe n'umuvuduko mwinshi nubwo inakeka ko byaba byatewe n'ibihu byinshi byaba muri kari agace kuko ari agace ni agace gakunda kubamo ibihu cyane rero bivuga ko iyi modoka umubare munini w'abantu bari bayirimo bari Abanyarwanda ariko batarabasha kumenya neza imyirondoro y'abayiguyemo Clement njyewe rero nakunze kujya Kampala cyane imodoka barayitwara aya nagiye yo tari rimwe tena kabiri imodoka barayizibura kugira ngo umuntu yitwaye si umuntu na speed governor kibamo abatwara aya bamodoka ajya Kampala baba bameze nk'abanyoye urumuki nje nigeze mbona umushoferi muri bisi imwe ntagiye kuvuga nyirimo igeze ahantu dusanga ari lake bahita gutera yari yatombotse yamenekeye mu muhanda mbese yakurekuye umuhanda ibintu birakomera muri Uganda iyo lake bisanga imodoka ziraverse gutraverse bitagishoboka bisi iraparika yaparika abantu bavamo bamenyereye bajya gushaka utuntu ngo uze kuko umuhanda haba hari ibintu bitandukanye bicururiza ibiribwa ibintu nk'ibyo n'inkoko sinzi ko nagiye gutya ndi kwirebera nanjye ukuntu biba byakaza aho ngaho mbanguye ku mushoferi utwaye icyo gikamyo bambaye n'utuyinifomu urabyumva aba bashoferi nsanga ari guhekenya ibyatsi ngaho ari guhekenya ibyatsi noneho sinzi ukuntu kimwe cyamucitse kijya hasi ndagifata yanabibona njya kubaza abandi turi kumwe iki cyatsi ku musanzu ari kubirya icyatsi ni ibiki yari umushoferi utwaye uzi ukuntu bambwiye basanze ari ibyatsi byitwa byo yambaye irunge
bya mayirungi ari kubirya noneho abivanga n'imoji ibyo byatsi bya ibyatsi by'imoji bya mayirungi noneho akajya yivanga n'urumogi seko sibyo bintu wabinkuka twarimo dutumara abantu ureka wenda tu oya ngiye ngo aye mapu bwo kujya gukora impanuka meza gukora impanuka babirukanga kuri abanye ntago baba bari tayari kandi bo nta n'umuntu bakontrola ngo barebe ko bana binyoye muri Uganda nzi ukumva abagenzi bajyayo bashobora kuba umuntu utwaye ako yaratwaye wose ngo kujya kumbaza ngo nta foto nako ntabwo ari kumufotora ndani mu gihugu cy'abandi hanyuma rero kiriya gihugu ntabwo habamo speed governor ibyapa ntibyubahirizwa njya mbona nyine bagenda uko bashaka bagenda bameze uko abagenzi bajya muri Uganda baze kujya impaka baze kugisha impaka baze kwandika bavuge no ibyo bajya havuze ntibibaho bareke ko abashoferi bagiriye hirya bapfa kurenga imipaka yo mu Rwanda bageze batangira kwibwiriza batwara amamodoka bameze nk'abasazi no kubira ngo adasinzira dawe ngo adasinzira agashaka mizindi gufu agashaka mandi mayisipuri atwara ameze nk'aho uwe kuri we nta bintu ari kubona byadanje imbere rwose ibi bintu bazabyiteho pe kuko byazamara abantu siko uzi kugira ngo bisi ingana kuri itwaye abantu mirongo ingahe ikora impanuka hafi za mirongo inani abantu nka mirongo inani ari ikibazo baratwaragiye nagira ku bwoba imodoka ihita abantu bagahita bapfa direkte kubera imodoka urabona abantu bajya bava hano ngo ugiye Kampala wajya Kampala ngo bakagerayo basinziriye ntabwo nigeze nsinzira amasaha cumi n'abiri sinigeze nsinzira n'isegonda na rimwe kubera yuko njye uriya muvuduko uzi ukuntu ntinya imodoka ntabwo njya ku idirishya uriya muvuduko njye mbimenyera ko nicara ku idirishya njye ngo ngomba kubireba ukuntu bari kugenda reka rero abapfuye tubifurize iruhuko ridashira yego n'imiryango yabo yihangane kandi ariko ni ikibazo cy'amabisi ajya Uganda ibyo uvuga byo ndabyumva hari abamuvuduka ukabije ku buryo wagira ngo ntabwo baba batwaye abantu ubugira ngo urabibye apfa kwambuka umupaka ubugira ngo urabashimuse mbese urabibye uko byari bina ariko utamenyewe ko ngo buri mwaka ngo Jaguar igomba gukora impanuka simbizi ugereka ndeke kubijyamo nta n'uwe Jaguar gusa ko yagiye amakampani menshi ariko bamaze gukaba barakabije barakabije nabo bajya bamenya ko batwaye abantu noneho bagenda bidroze umuntu widroze nta n'isoni ukanywa ibintu by'inzoga n'amaganja ukayavanga n'imogi ukagenda wakanuye amaso nkungu kugira ngo udasinzira cyabikora aba ari abashoferi bageze baba ubundi vola abashoferi aba ari nk'abane cyangwa batatu barasimburana ariko buri wese ajya aho ufite ya mayesipuri basimbura kugira ngo ntabwo ari bose ubwo nabo mwajyanye mvuze abona abonye ubwo nabo mwajyanye ariko za mpanuka kenshi ziterwa n'imivuduko kandi abayitwara ntabwo watubwiye wavuga ngo bavuduka gutyo ari bo gusa kandi ifo ko nazareba abatwara ziriya modoka niba bafite imiryango ifo kureba niba bafite imiryango atari abantu bananiranye babaye disipuline badafite imiryango bataye abana n'abagore cyangwa se kuko kubona ubona atwara nk'aho we agize impanuka agapfa umuryango utagira ikibazo ntacyo yabahombye tuvuga reka tubanyamakuru ntabwo mvuze ngo ni bose ahita abona agiye njyana nabo kenshi ntabwo nigeze noneho byagiye bituma nzajya ntera atansiyo ngiye nkajya kwireba ibyo bintu bari guhekenya ko nabibonye se hanyuma rero bakunzi bacu minisitiri w'intebe wungirije wa repubulika demokarasi ya kongo akaba na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu yitwa Shaban Lukko yategetse ihagarikwa ry'agateganyo mu rwego rw'abapolisi bakuru babiri ba polisi y'igihugu cya kongo aba ni umuyobozi wungirije w'ishami rishinzwe gutabara rya polisi bavuga legion nationale d'intervention yitwa Rokabea Chiani Magna na komiseri wa polisi ku rwego rw'intara mu mujyi wa Kinshasa Kirimbambalimba Mbula Blaise iri hagarikwa rero rikurikira ibikorwa byakozwe na polisi bombi mu gitero giherutse kugabwa mu nyubako za Kamur Residence ndetse no ku badiplomate b'Abafaransa muri komine ya Gombe i Kinshasa ariko rero abo bantu baranatinyuka iyi komine bayinjiramo bate koko ko komine Gombe izwi cyane kizwi kiteye ubwoba kari karitsiye y'administration barinze bagera kwa perezida ubundi ko bageze kwa perezida ubundi subona ni indangare ziba ziri aho none se uragira ngo haba abo barinda aho hantu bose ni bamwe
Ni bamwe se? Ni bene mugabo umwe. Izi ngamba zo gukumira rero zikurikira ibikorwa byakozwe n'abapolisi bakuru bombi ba polisi y'igihugu cya Congo bagize uruhare muri PNESE mu kwirukana abari bari mu nyubako ya Kamuru Residence hamwe n'abadiplomate b'Abafaransa muri komine ya Gombe. Rero nk'uko byatangajwe na Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu ngo izi ngamba zafashwe mu gihe hagitegerejwe imyanzuro y'iperereza rikomeje hakurikijwe amategeko ajyanye n'imiterere y'abakozi b'umwuga muri PNESE. Hanyuma rero abategetsi ba Congo bavuga ko bakeneye kwerekana umucyo ku byabaye polisi yagize mu ruhare mu gikorwa cyo kwimura abantu mu rugo rw'abadiplomate b'Abafaransa cyateje amakimbirane muri diplomasi. Mbere y'uko rero icyo cyemezo cya Jacquemain Shaban gitangazwa, mugenzi w'ubutabera yari yafashe ingamba nyinshi zo guhana nyuma yo guhutaza abadiplomate b'Abafaransa. Minisitiri rero Constant Mutamba, uyu ni uw'ubutabera, yabanje gutegeka guhagarika bidatinze umushinjacyaha mukuru wa Kinshasa watanze icyemezo cyateje aya makosa. Abandi bayobozi b'ubucamanza bagize uruhare muri icyo gikorwa nabo barahagaritswe. Hanyuma rero Clement, n'abadiplomate b'Abafaransa polisi yahohoteye kubimura mu mazu n'ibiki kandi bara ni abantu bakomeye. Ubundi buriya abadiplomate ntagarana no gukiniraho bayega buriya ugire umudiplomate ugire mu gihugu cy'ikintu cy'ubukinishi. Ambasaderi abahagarariye perezida muri icyo gihugu bivuze ngo biba bikwiriye yuko bubahwa. Nabubahwa ntagara abantu bumva gutekereza byo kubasarira mu Burundi babita ngo niba hari ukuntu ushobora kubona nta musazi wasariye kuri perezidansi iyo ariyo yose. Ni nk'uko nguko babaga batagomba bajya gusarira cyangwa kuvogera abadiplomate, ntabwo bikwiriye kuko mbona abapolisi babihedinze kandi n'abapolisi bakuru za polisi bakuru ari nabo bashinzwe noneho kuba bareberera byibuze abaturage n'abo badiplomate. None se urikumva si Kinshasa? Kinshasa Ingombe. Ingombe rero ahantu ni hari perezidansi, hari inteko ishinga amategeko, hari banki nkuru y'igihugu, hari ibikorwa byinshi cyane by'ubutegetsi. Niyo centre y'administration. Gombe nyine ni akarere karenze, ni komini irenze mu gisagara cya Kinshasa. Bakunzi bacu rero amakuru yo ni menshi, tuba tubyutse tubagezaho press review, tubabwire ibyaramutse mu binyamakuru, ibiramutse bivugwa birumvikana. Ntabwo twakabirwa kubabwira yuko mu Rwanda Perezida Paul Kagame yazamuye mu ntera abasirikare barenga 5,000. Rero birumvikana barimo abo mu byiciro bitandukanye, abo mu mapeti atandukanye. Rero aba bazamuye mu ntera birumvikana ko bagiye gukorera igihugu. Bagiye gukorera igihugu buriya. Bakomereza abandi bari bagejeje. Yego. Rero birumvikana iyo habaye kuzamura mu mapeti bivuze yuko baguhaye izindi nshingano. Perezida Kagame akaba n'umugabo w'ikirenga w'ingabo z'u Rwanda, RDF ufashije na Minisitiri w'ingabo wazamuye mu ntera abasirikare barenga 5,000 bari barimo abarenga 600 ku rwego rw'abofisiye. Abofisiye 636 nibo bazamuye mu ntera na Perezida wa Repubulika. Rero mu itangazo ry'igisirikare cy'u Rwanda cyasohoye ku cyumweru niko ribivuga. Abazamuye mu ntera harimo Justice Majyambere na Louis Kanobagire bagizwe ba Brigadier Generali bavanywe ku ipati rya koroneli Kanobayire. Yego. Muri izi mpinduka rero kandi Perezida Kagame yazamuye mu ntera abandi ba Lieutenant Koroneli bane, abaha ipeti rya koroneli bane, cumi na bane. Hanyuma rero abo ni Francis Nyagatare, Jessica Mukamurenzi, Mucyo Murinzi, Alex Kayisire, Emmanuel Rutebuka, Jacques Nzitonda, Ngoga Ephraim, Rukundo Emmanuel, Akarimu Gicu, Munyaneza Silver, Tanzi Mutabaruka, Rutabayiru Prosper, Nyakana Iber, Kabanda Joseph ndetse na Dani Gatsinzi. Rero mu bandi muri ba ofisiye bazamuye mu ntera harimo abari ba majoro 30 bagizwe ba Lieutenant Colonel, ba Kapiteni 180 bagizwe ba majoro, ba Lieutenant 40 bagizwe ba Kapiteni ndetse na ba Lieutenant 70 bagizwe aba Lieutenant. Usibye rero aba ofisiye RDF yanatangaje ko Minisitiri w'Ingabo nawe hari abasirikare bo mu rwego rw'abato babarirwa mu 4,398 yazamuye mu ntera. Abarimo rumwe mu bavanye ku ipeti rya Warrant Officer 2 bagirwa Warrant Officer 1,
basirikare bato bazamuye mu ntera kandi harimo batanu bari ba sergeant major bagizwe ba warrant officer 275 bagizwe ba sergeant major bavuye kuri staff sergeant ndetse n'ijana 39 bagizwe ba staff sergeant bavuye kuri ipeti rya sergeant harimo kandi ijana 19 ba ipeti rya sergeant bavunwe kuri caporale cyo kimwe n'abandi 459 bagizwe ba caporale bavunwe kuri ipeti rya private impinduka nk'izi zaherukaga kuba mu gisirikare cy'u Rwanda mu kwezi kwa 12 umwaka ushize ubwo hazamurwaga mu ntera ba ofisiye n'abasirikare bato bageze ku 17. Babazamuye bakomeze bakorere igihugu bakoze bakore kandi neza cyane yego niko bimeze kabisa ni byiza yes reka tugaruke mu kanya rero urakoze cyane munsi mwiza mwe mwese mudukurikiye gukurikira mu kwacu n'ibiganiro biroroshye kwanda kuri sabone cyangwa subscribe mu gifaransa byita sabone habanditse sabone ariko mu cyongereza habanditse subscribe hanyuma uraza kubona akandi kantu kameze nk'inzogera na kukemeze ubundi uzajya ubona amakuru aca kugeraho ibihe byose reka rero tugaruke mu kanya tuvuga n'ibindi dufite inkuru nyinshi hari inkuru hari ibintu byabereye muri Sudani y'epfo tugira ngo tuze tubabwire mw'abantu mwe umuriro waratse kandi demokrasi ya Kongo yotanye umuriro n'u Rwanda Sudani y'epfo mu butumwa bwari bwoherejwemo Evo Duwizeyimana senateri ntabwo byari byoroshye bateranye amagambo karahava birumvikana ko mu minota mike ari byo tuje kugira ngo tube tuganiraho reka tugaruke mu kanya.